Kuva umwaka ushize wa 2024 ikigo cy'imisoro n'amahoro cyongereye ibikorwa bihoraho by'ubukangurambaga ku mikoreshereze ya IBM ku bacuruzi bose ndetse n'abandi bakora ibikorwa bibyara inyungu. Muri ibyo harimo n'abatanga serivisi zijyanye no gutegura ibirori. Mu rwego rwo kunoza imisoreshereze y'ibyiciro bitandukanye, ikigo cy'imisoro n'amahoro cyashyizeho uburyo bwo guhanahana amakuru kugira ngo hamenyekane abantu bamwe batanditse ku musoro. Hashyizweho kandi n'uburyo bwo kubona ayo makuru. Muri iki kiganiro tugiye kwibanda kuri ubwo buryo bwashyizweho, tunareba akamaro k'amakuru asabwa abacuruzi bakora muri icyo cyiciro cyo gutanga serivisi zijyanye no gutegura ibirori. Gusoresha icyiciro cy'abatanga serivisi zijyanye no gutegura ibirori bimaze iminsi, gusa hakaba hari abari muri iki cyiciro bakora mu buryo butanditse neza, bityo bikagura ikigo cy'imisoro n'amahoro kubasha gusoresha abo batanditse ku misoro. Hashyizweho ingamba zo kubona amakuru kuri bene abo bantu. Muri zo harimo n'ifishi igaragaza uburyo ikigo cy'imisoro n'amahoro gikusanya amakuru kuri bene iki cyiciro, by'umwihariko abategura ibirori by'ubukwe. Ikigo cy'imisoro n'amahoro gisobanura ko iyi fishi imaze igihe kirekire yarashyizweho guhera mu mwaka wa 2024, igamije gukusanya amakuru kuri bene abo bantu batanditse ku musoro, kandi ugasanga bakora ibikorwa bibyara inyungu. Ni formulaire cyangwa se amakuru dusanzwe duhanahana hagati y'ikigo cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue ndetse n'abantu bakira ibirori cyangwa se venues z'ibirori. Aho ngaho rero impamvu aribo dukorana ni iyihe? Ni uko aba bantu niho ibintu byose bikusanyirizwa. Iyo hagiye gutegurwa ibirori haba harimo serivisi nyinshi cyane zikorwa, kandi izo serivisi ziba zigomba gutanga imisoro kuko n'ubundi zigomba gusoreshwa. Ingero zifatika harimo nk'abatanga transport, hari abatanga sonorisation cyangwa se sound system, hari abafotora n'abafata amavideo, hari abatanga ibyo kurya, hari abatanga ibyo kunywa, hari abatanga bya decoration n'ibindi byinshi, za protocole n'ibindi byinshi cyane bikorerwa mu birori. Izo serivisi zose mvuze n'izindi ntavuze zose ziba zigomba gutanga umusoro kuko zirishyurwa. Urebye nko mu mwaka w'ibihumbi 2023 muri raporo itangwa n'ikigo cy'ibarurishamibare mu Rwanda, ubona ko habaye abantu basezeranye mu murenge byibuze bagera ku bihumbi hafi 58 muri 2023. Kandi urebye yuko abavuye mu murenge benshi bajya no mu bukwe, ubwo tubaze igiciro cy'ubukwe, hari ubukwe buhenze cyane, hakaba n'ubwa make cyane, hari ubujya muri za miliyoni 100, hari n'ubugera muri bihumbi 100. Ariko dufasha wenda ku rugero tugereranije yuko wenda nk'ubukwe bwatwaye miliyoni 1 mu kigereranyo, urumva ibirori 58 birimo transaction cyangwa se amafaranga yanyuzemo muri izo serivisi ashobora kugera kuri miliyari 58 tubaze muri uwo mwaka wa 2023. Ntago byaba ari ikibazo rero kuba twavuga tutese ko tubona transaction zinyura muri iyi sector nazo zishobora kuba ari nini, n'u Rwanda zigenda ziza mu bice bitandukanye hirya no hino mu gihugu. Ese abarimo batanga umusoro bate? Ese baranditswe? Ese batanga umusoro? Ese n'abatanga umusoro batanga ukwiye? Twaganiriye na bamwe mu bakora ibi bikorwa bibyara inyungu mu gutegura ibi birori, nabo bemeza ko icyiciro cyabo kimaze gutera imbere ugereranije n'uburyo ibirori imbere byategurwaga n'umuryango. Bavuga ko iterambere u Rwanda rumaze kugeraho mu guteza imbere serivisi byatumye iki cyiciro nacyo cyinjira muri business bagakora ibikorwa bibyara inyungu. By'umwihariko abategura habera ubukwe bemeza ko harimo serivisi nyinshi kandi zishyurwa, bityo bikagorana kumenya abazitanga kuko ziva ahantu hatandukanye. Inama bari muri iki cyiciro bagiranye n'ikigo cy'imisoro n'amahoro igihe kinini zatanze umusaruro. Fashe nk'urugero rwa MC cyangwa se uvugira inka cyangwa se mucuranzi, muhuye mu muhanda agenda se wamuhagarika ngo umaze gukorera amafaranga ntiwayishyuye? Aho rero niho hagoranye cyane kuri za serivisi nyinshi. Ushobora kuza ukabona yuko ahantu habaye decoration, ibyo biroroshye. Aho kuza ugasanga umuntu ari mu misango ukavuga ngo uyu nguyu yishyuwe cyangwa ntiyishyuwe,
biragoye. Harimo serivisi nyinshi zitandukanye bigoye kumenya niba zarishyuwe cyangwa zitarishyuwe. Aho rero niho hajemo icyo gitekerezo cya za formulaire Rwanda Revenue yaduhaye. Ni ukuvuga ngo niba uje gukora booking y'aho uzakorera, ndaguha iyo formulaire ubwire yuko Rwanda Revenue gusaba kuyibwira ibyo wishyuye kugira ngo n'uwo wabyishyuye, kugira ngo nawe ku ruhande rwayo irebe niba uwo muntu wabihaye yarubahirije inshingano ze nk'umusoreshwa, basanga atarabyubahirije akaba yanakurikiranwa. Ariko kuri jyewe niba uzi ko wakoze serivisi ukaba uzi ko wishyuwe, nta mpamvu mbona utakujuje iyo formulaire ngo ushyireho izina ryawe, ushyireho tini namba yawe, ushyireho kuko uba warangije inshingano zawe. Abakora muri iki cyiciro cy'abategura ibirori kandi bemeza ko ingorane bahura nazo zizabonerwa ibisubizo mu gihe buri wese uri muri iki cyiciro azumva akamaro ko gutanga amakuru nk'aya akenerwa n'ikigo cy'imisoro n'amahoro, kuko azanabafasha mu kunoza uru rwego bakoramo. Niba mfite aho nkorera ukaza ukishyura sare, ukambwira uti ibisigaye tuzabifata ahandi, ntabwo ndi bugutangire kukubaza ngo ese ibiryo uzabikura hehe, ibyo kunywa uzabyaka ndi, uwa sono ninde, uwa keke, uwa itorero, MC n'ibindi. Njye gusa nzakora igishoboka cyose kugira ngo nuza usange aho nakwemereye ko uzakorera hameze neza. Ibyo uzazana ntabwo nabikubaza. Ku rundi ruhande nkabona nawe ukuntu Rwanda Revenue izashyira bariyeri se mu muhanda winjira aho ngaho, igenda ibaza umuntu ati wowe ushinzwe iki muri ubu bukwe, wowe ushinzwe iki? Nabyo ntabwo babishobora. Kandi nubwo yego kuvura igisebe bibabaza, ariko nibyo birakenewe yuko natwe abakora uwo mwuga dukora mu buryo bwa kinyamwuga koko. Birumvikana ko umuntu wese ukora ibikorwa bibyara inyungu agomba kwiyandikisha ku misoro nk'uko itegeko ribiteganya. Iki cyiciro cy'abategura ibirori nabo bakaba barebwa n'iri tegeko, bagasabwa kwiyandikisha ku misoro kugira ngo abantu barusheho kunoza uburyo bakoramo kandi batanga umusoro. Tukibukiranya kandi ko nta mwihariko w'umusoro uhari ku bategura ibirori nk'ibi. Nta mugeni ugiye gusoreshwa, nta n'umusoro w'umugeni ubaho, nta musoro wa koordinateri w'ubukwe uhari, nta musoro w'ubukwe bwo ubwabwo uhari, nta n'umusoro mushya wigeze ujyaho, nta n'uburyo bw'umwihariko bugiye gusoreshwa abakora muri iki cyiciro, ntabwo. Ahubwo ikiriho n'iki ni ukuvuga ngo hari amategeko y'imisoro asanzwe ariho, by'umwihariko se bano bantu bararebwa n'umusoro ku nyungu bakoreye, bararebwa n'umusoro ku nyongeragaciro kuri serivisi bagurishije cyangwa se bacuruje mu birori. Niyo misoro ubundi bareba hanini, wenda ni patante. Bivuze iki? Bivuze ngo uko uwo musoro usanzwe utangwa niko bagomba kuwutanga. Iki cyiciro ntago cyoroshye, harimo icyitwa informal, harimo informal sector nini. Informal sector ni ukuvuga ngo abantu bakora mu buryo utasobanura neza, budasobanutse cyangwa se butanasanzwe. Impamvu tubivuga gutyo ni iyihe? Ni uko turi kubona abantu batekera nko mu rugo cyangwa ahantu hatari restaurant, hoteli, agatekera ahantu runaka, agafata ibyo yatetse n'ibyo kunywa ajyanye mu bukwe, yanishyuwe amafaranga menshi cyane, akagenda akabigemura. Hari benshi cyane bafite za kamera zabo mu ngo zabo n'ibindi bikoresho bya sonorisation n'iki, babiterura bajyanye mu bukwe cyangwa se mu birori bindi. Iyi informal sector rero niyo yatumye harimo bamwe muri abo ngabo bashobora kuba batanditse, turi kubibona. Harimo akabona no kuvuga ngo n'ubundi ntago ngaragara, reka ndekarare ibyo ndekaraye byose, cyangwa se menyekanisha Rwanda Revenue nyimenyesha ibyo nshaka kuyimenyesha byose uko mbishaka,
n'ubundi kunkurikirana biragoye kuko nyine urumva ni imfomo. Ikigo cy'imisoro n'amahoro kirashishikariza abategura ibirori kujya batanga amakuru akenewe nk'uko asabwa ku ifishi ibifitwe n'ahabera ibirori. Abakora ibikorwa bibyara inyungu mu gutegura ibirori namwe mukibutswa ko mugomba kwiyandikisha ku misoro nk'uko amategeko abiteganya. Abashaka kugira ikindi basobanuza mwaduhamagara kuri telefoni itishyurwa ariyo 3004 cyangwa mukatwandikira ku mbuga nkoranyambaga z'ikigo cy'imisoro n'amahoro.